uzi icyo ashaka nafata icyabo. Oh my god, shubayi se Enjeye mumbore nakererwa. Subwo mbabariye ko ndi impfubyi ko. Nukuri. Umuyede wa hano. Onye twahuye turi babiri none twabanye. Let me love you baby, let me love you baby. Wowe mahitamo yanjye. Let me love you baby, let me love you baby. Wowe mahitamo yanjye. Urima. Okay, ntibibatungure kuba dukoze inama y'igitaraganya. Byari bikwiraho namaze iminsi mu tumisi yo twinshi cyane. Bayenjere nabwo twanaherukanaga. Naje geze kucyubaka. Mbona ari ibintu bitari kugenda neza. Ubu hari ibyo nari narasize bigomba kujyamo inzugi, hari ibintu batarakora. Okay, nabibonye mbona icyubako kiri kugenda gisubira inyuma. Kontabure, ubundi iyo abantu basigaranye mu kazi na injeniyeri ugomba kugirana inama. Nk'iyo ubona nk'abakozi nk'ubu ukabona nk'umukozi aje yambaye mini ukabona umwe yambaye neza, nk'ibyo bintu ubibona gute? Ndabaza injeniyeri. Injeniyeri ntabyo ubona? Ndabibona ariko nyine urabona hano turebe abakozi iyo baje buriya ntabwo akenshi tugendera ku myambarire yo ngenge nshaka umukozi. Ndeba imbaraga umukozi afite nk'uko namwatse imbaraga nanjye nkamuhemba nkareba uko imbaraga ari gukoresha mu kazi nanjye akaba ari icyo nicyo ngendera. Kugendera ku myambarire rero buriya buri wese aba afite, wenda wasanga bari nayo aba afite. Ariko ntabwo ngende gukoresha kwanjye nawe ngendera ku myambarire rwose. Ngendera ku mbaraga ufite nkaguha akazi bitewe n'imbaraga ufite. Reba uko kontabure yambaye. Reba n'uriya mukobwa urabona watandukanya gute kontabure n'umukozi? Ibi urabibona gute? Bose buriya rero ibyo ni ibintu tugiye kwigaho. Wigira ikibazo rwose turabyigaho kandi turabikemura. Wigira ikibazo kabisa. Okay, byizere neza? Byizere rwose, byizere kabisa. Basize mu kazi ibintu byose muba mugomba kubireba. Ndaje ndumirwa mbona bastire babaje bambaye. Ibi binyereka ko n'akazi kaba katakorwa neza. Ariko boss, naguciye mu ijambo nanjye. Ubona nk'uno mwana, ubona ko ameze yaje yambaye gutya rwose akazi nibwo tugakora neza. Akazi kagenda neza boss. Akazi kagenda neza? Kagenda neza. Umubeshyi uyu mwana duhereza itafari tugakora akazi neza. Ngera nawe n'undi bose adarurangije. Ako, engineer. Engineer. Ngwino ngwana n'ukere. Uruka ari kunyura mu maso. Arahumuzi. Bona ko isura atari ubwa mbere. Uyu ntashobora kuba ari muri ba bakozi babandi tujya kugura cya kibanza handi inyuma dushobora kuba twamufatiye mu nyumba. Ariko usiwera reka shwi ntarenga ntabwo ari wowe yo nkuye mu bundi neza imyumbati ngiye mu myumbati wasanga ari byo ngiye mu myumbati ntabwo ari wowe ngiye mu myumbati bose ahangaha bawo akazi ntabwo ari ngiye bose bose mwamwitiranyije rwose mu bubabare ntabwo ari umukozi yakoze atari nawe yaba ari n'impangayo ngiye nabonaga bameze nk'ahari ko ntabwo uyu mfite wanjye ntabwo najya mu myumbati siwe wamwanditse umuhungu yaje aje muri feriage habayeho kwibeshya kuko wa muhungu wa mbere twirukanye ugahita umbwira ngo tumukorere umushahara yitwaga Robert. Uyu rero yitwa Manzi. Ukumva n'abantu babiri batandukanye nanjye akiza gusaba feriage byarandunguye musaba indangamuntu yatanga yitwa Manzi. Ibingibi ntabwo ari Robert. Ibyo akubwira ni ukuri kuko wowe uramwizera cyane ndabubwira. Ko ntabwo ndamwizera ndumva ifata nk'umunyakuri. Engineer ujye ubyitaho iyo ntahari ujye ucekinga abakozi. Kubacekinga kundi ntabwo ari kubambika ubusa. Kubacekinga ureba abakozi bawe uri gukorana nabo umenye ibibazo bafite sibyo? Ntamwe ntabwo yigeze ambwira amazina yanyu sinyaze. Bafata nk'abakozi ariko ntabwo nzi ngo bitwa gute.
Engineer, buriya ari ikintu ntigeze nkubwiraho buriya n'ujya uha n'abakozi akazi jya ubanza ubakoreshe ka tesite ka fiziki ubone ko ari umukozi umuvinga harya bakwita nde wowe bita shakura shakura ufite imbaraga neza ku buryo waterura ibuye gira gutya gira uku dore shefu we igira hano hirya wowe bakwita nde hano ayita deriza deriza ubumva ushoboye waterura ibuye ringana nk'ibiro byanjye gira gutya fata uku wanterura naguterura rwose wanterura okay girayo ndakwereka ahantu uzanterura harya bakwita ndera shafi okay ubumva ufite imbaraga imbaraga ndazifite rwose gira gutya nabona bose uyu wamuterura uyu wamuterura toto kumuterura nibi ntabwo nigeze kuvuga ngo umuterure wowe bakwita nde banyita Alice mvana aho mabuko ntabwo mvana aho mabuko ese ubwo urasutaraye uragashoboye enjeniye utu tesite nk'utu ujye ugenda udukoresha aho kujya ugira aho ugarukira nanjye ko mbimenyereye da ugira aho ugarukira mba mbizi reka amashuri mba naranyuzemo ibi bintu ni ibintu mba naraciyemo nanjye ndabizi wigira ikibazo rwose harimo umukozi wavuze ko yaterura ibuye ringana n'ibiro byawe ariko oya bose ntabwo navuze ko ari ibuye ringana n'ibiro byawe ariko ndakora imbaraga ndazifite hari ibuye biba biri mu rugo nzakujyanayo ugiye kubiterura aho kuzabanza unterure kugira ngo turebe ko ibyo bizabishobora abakozi mba nangaje mba nabizeye nawe yakubyimba bose wigira ikibazo rwose yakubyimba reka mba mbizeye iyo ngiye kubakoresha mba nizeye yuko ibyo ngiye kubakoresha babishobora icyo wahindura cyose yagikora wigira ikibazo ko ntaburi igira hano mbwira n'ujya uhana basora akazi ujya ubanza bakoreshe ka agatesi turebe ko bashoboye ari igihe enjeniyeri aba atazi kugira nzakora ibishoboka mumbabare enjeniyeri nakererewe bimeze bite musore uje mu kazi se ngo yakererewe none se si byo muraziranye ko mbona utungu wese none se ibirayi ni umukozi hano uyu ni umukozi wanjye ariko akora ibiki ni umuyede wa hano ni umuyede wanjye uyu nguyu nayo ni umuyede wanjye mbese ko ntari mufite mu gitabo uko nyine nagusobanurire nagusobanurire ni impamvu ahubwo ndi kumubaza impamvu akerewe ni umuyede wa hano enjeniye uyu ni umuyede wa hano cyangwa kureba abayede ba hano uyu ni umuyede wanjye uyu ni umuyede wanjye ntabize kuko twari dufitanye gahunda kaje kumena beto uvuga ko ntabwo ujya wone ntabwo nakubwiye ko ejo tuzamena beto wari ujije gukora iki ngo uri umuyede wa hano uri umuyede wa hano gihe ntumiwe ibi ni ikiba biba biri kubera hano ibi ni ibiki njye ntabwo nzi ahantu ntabwo mbizi rwose mbibona nanjye mbibonye gutya mu maso yanjye gutya ni ibishyashya rwose ntabwo sete posibure bose amasaha yadushiranye ahubwo abayede nibo banze bajye mu kazi ibyo ngibyo hari ibintu komande naraye nkoresheje ndakeka imodoka yariho reka tubanze tujye gupakuruza ibindi tuzabivugana nyuma ibishoboka byose kubwira ngo nkwereke ngukunda si none se namwe murabanga njye nari naje gupakuruza imbaho bari bampamagaye ngo mbazanire imbaho kuri ino shansiye ino shansiye si yo ya beni iyi shansiye ni yo ya beni bari bampamagaye ngo mbazanire imbaho none hageze ariko ni abantu ndi kubona niyo bwa mbere nagera ahangaha ndi madamu beni yarangije kureba imikorere yiwe ukuntu akora n'abakozi aba ari ngombwa ko mpagera hano akorera buriya se afite umudamu yego kuko dufitanye n'abantu babiri ke baba kwe uri umudamu wa cyacu yego cyane wa kiriya kibosi cy'ikiraya nsanzwe mbizi ntabwo baba bintunguye gusa ndashaka kureba noneho buraya bwe rega n'umuntu waguca inyuma ukavuga kabisa nta kibazo hari no guca inyuma ku muntu w'ingegera uzi uburyo ari ikiraya
ejo yisasira kana akunda kisasira gashana n'ubwo ndi kubateranya akasanzwe ari kiraya nani ndabizi to okay nani nayo mbimenyereye badufite yumfite n'abana babana babiri bimaze kumenya imico ye sha nyine nuko ariko nakundi kandi n'imikorere yiwe wenda wasanga mubeshira cyangwa mufata mu indi shusho itari yo kandi naho hari Muziko na umuntu yigeze mbona ubona aba bakozi bapakuri imbaho None se nta inyuma ntande bakora se byangaha Ahubwo nimba wazanye n'amafaranga ngewe nyishyura nigendere kuko ibyo umugabo wawe nibyo byawe Se napakuruza nkagenda n'amafaranga njya ntago abahemba Se yambiye ko buri cyumweru abahemba Oya ngewe nge nuko yarambiye umuzanire gusa None se wowe musaba gukorana kenshi Shan nyine nuko mukuru mukuru wa Beni naho ndi warukuye n'umuntu mwanje Beni kiraya kandi ngiyewe nta kibazo cyanjye pe None se si kiraya we si umuntu mwawe Ni kiraya ko no umuntu nawo bwo burayi bwazaza Uye nge nako bwazaza tu Gose ubwiza ubukuye ububonye he kandi mwize Amataya ariho Uzajya kunchaka nawe nije amagambo urukumbwira yambye Teye neza cyana gona fita amafaranga arahagije n'abantu bwo mugaba baye nda rero buri mwana afite konti iwe mba numva tutabangombwa ko nongera kwiruka mu bintu by'abagabo mwese muri bamwe baragendesheje pe ariko iyuza kuba nk'uwanjye ako nabishaka wabo wanjye tu kandi nabo bana nabarirana nawe ukaba umwana wa gatatu nago byahura uzani mba uzanira umugabo wanjye mbaho birinduke nko nago bishoboka n'agasuzuguro siko kuzana imbaho Yo nzanye mba hari kufita amafaranga uza amafaranga mfite naye ndafite ahagije kuba ari nda wenda rigiye bizashira abonye ko yibeshe tuzayahuza nta kibazo sugomba bari ko ndi impfubyi ko nukuri uzi impfubyi ziri muri kino gihugu z'abasore batereta sha mushaka mwahindura indisije kuko twari abavumbuye nukuri mbabarira naye ndi impfubyi nta muryango ufite se ubujyamo oye nta muryango mfite naye ndi impfubyi zashaka iki kurera ufite imyaka mikuru gusa mbabariye ko ndi impfubyi koko uri umwana se ngo ndakonsa waracukiranyije wanderana naba onyibeshe ariko nawe ushobora kuba uri indaya tubonanye bwa mbere utangiye kunkorakura iya ntabwo ndi indaya njye ninjye muntu witonda kuri ino si yaruriranya nyagasani ntabwo warusha umugabo wanjye kwitonda ese ubwo mbabariye ko ndi impfubyi koko nakubwiye ngo impfubyi ni nyinshi muri iki gihugu cya muzehe tumaze kubavumbura rero muzashaka indi sije dukoresha kuko nta naho byankora urankati singuka ati singe wakurema singe umukobwa wa nyuma ku isi uzashaka undi sindi n'umukobwa ndi madamu beni n'undi munsi ndanakwiyamye nakore nyine nta kibazo ariko nushaka uzabitekerezo cyangwa unabyihorere nacyo nyine reka turebe umugabo wa nyishyire nitahire kare kose se kwa wamfasha twarebara hirya niba hari nta kibazo pe sa merci murakoze Thank you.
arabyihanganira kuko shushinye nimba uri wowe yukarere akabuze ko 280 bari menshi cyane muri stock naranga wese nahose birimo kwari hato eh bose afite ibindi ari kwita bose nta mujya mukora inama akazira eh inama akazira bose kugerayo no kubanza ugakoramo inkweto oh my god shubayise I'm going to go to the house. Madame, I'm going to go to the house.